nanone tubahaye ikaze mwe mwese mukomeje kugaragaza ko mudukurikiye kandi mudukurikirana umunsi ku wundi ku Isheja TV1. Ni iby'agaciro kuba tubafite, anariyo mpamvu tukomeza gusaba ko ibiganiro tubagezaho ku munsi kundi mwakomeza kubikwirakwiza no kubigeza ku bandi bose kugira ngo amakuru n'ibiganiro tubagezaho bibashe kugera ku bantu benshi. Mwabidusabye muri benshi ko twagarura Dr. Gaston Rwasamanzi kugira ngo ikiganiro twari twatangiye agisoze, kuko benshi bakomeje kugaragaza inyota yo kumenya byinshi bijyanye n'ubuzima Dr. Gaston Rwasamanzi yanyuzemo. Uyu munsi Dr. Gaston Rwasamanzi yatwemereye kugaruka kuganira namwe. Turifuza ko akomereza ahantu yasoreje ubushize. Dr. tuganira ubushize twasoje ikiganiro ubwo wari umudusobanurira ko wabonye burse ujya kwiga i Kinshasa. Turifuza ko wahera aho ngaho ukadusobanura urugendo rwawe uva i Bukavu werekeza i Kinshasa. Dr. umwanya n'uwawe, turagira ngo tuguharire udukomeze dusobanurire. Twageze i Kinshasa muri kaminuza, amabisi yaje kudufata ku kibuga cy'indege. Tuhasanga infrastructure nziza cyane, ari ahantu hafashwe neza, ahantu hiyubashywe. Batwereka aho tuzaba hari heza cyane. Mu gitondo cyaho tujya mu ishuri. Icyo gihe abarimu hafi bose bari abazungu, bari n'abazungu bose, si hafi bose bari abazungu icyo gihe. Noneho nari natoranyije ekonomi, ariyo ngiye kwiga. Niga ekonomi imyaka ine, ndangiza amanota meza cyane ya distinction. Hanyuma hagati aho habaye ikibazo bidama ko leta n'abanyeshuri ntabwo bumvikanye ku gihe cya Mbutu, abenshi badushyira mu gisirikare. Ariko kuko nari mfite buruse yo kujya kwiga i Buraya, kujya gutegura iyi PhD, bampa uruhusa special kujya kubyigirayo mu Bufaransa. Noneho maze kubona diplome yanjye, mva muri Kinshasa njya i Buraya mu gihugu cy'Ubufaransa, mu mujyi witwa Bordeaux. Niho nateguye PhD yanjye muri business economy and business administration. Biteguye imyaka ine, ntegura teze yanjye, ndayihagurukira, ndayiburanira, birashoboka. Hanyuma ngaruka muri Congo, ndangije amashuri yanjye, nje gukorera igihugu cyacu. Noneho ndangije, hari umwarimu wari waranyigishije ekonomi wankundaga cyane, yari yaranayoboye memoire yanjye. Bari baramuhaye akazi muri World Bank. Noneho abwira abantu ba World Bank ati mfite umunyeshuri urangije doctora i Bordeaux, nifuzaga ko yakora muri World Bank hano. Banyohereza ibipapuro bya World Bank, ndabyuzuza. Barangije barantumiza i Paris, nganira nabo, bambwira akazi nshobora gukora, bambwira uko bigenda byose. Ndababwira nti ngiye gutekereza. Fata indege ngaruka muri Congo. Mu mutima wanjye naravugaga nti ninsanga ibyo muri Congo atari byiza, ndigira muri aba bantu. Noneho ndagenda ngeze muri Congo, sanga abagenzi banjye nasize aho batagiye gukora za PhD, ni ba directeur mu mabanke, ni bari akora muri presidence, bamerewe neza cyane, bafite amamodoka meza, bafite amazu, bafite ibyo umuntu yakwifuza byose. Barambwira bati Gaston, bene wacu uragira iki muri kiriya kintu? Uzajya muri Banki Mondiale, bazakohereza muri Pakistan, bakohereza ahantu iwanyu, uzongera kubabona ryari? Uzabafasha ute? Uzabagezaho imfashanyo? Nanjye bati turakubonera akazi aho ngaho. Noneho nari ncumbitse, hari abantu b'inshuti nari ncumbitseho, kuko
banshakira akazi muri relation zabo bari bafite mu gihe gitoya. Minisitiri wa transport icyo gihe leta yari ikiriho yiyubashye. Minisitiri wa transport w'umuhema wariho arampamagara ati bambwiye ko uri umuntu mwiza ukora neza ugira ute, nagira ngo umbere umujyanama conseil. Ndamwemerera, natangira nkora muri transport nka conseiller. Hari mu wuhe mwaka kwa Dr. Utiki hari mu wuhe mwaka? muri 76 1976. 76 nibwo wari ukoze akazi ka mbere ko kuba umujyanama wa Minisitiri wa Transport. Exactly, yes. Ubwo umuntu yakwibaza niba atari ibanga icyo gihe umushahara wa mbere warangahe wawukoresheje iki muri icyo gihe? Icya mbere ugomba kumenya nuko inzu nari ncumbitsemo yari iyabo kandi yari downtown ahantu heza. Imodoka na essence nashyiragamo yari imodoka nshya yari iyabo. Hanyuma amafaranga nahembwaga yinjiraga muri konti yanjye, ibyo byose izo za dépenses zibaye yari amadolari 1000. Ukongeraho rero wongereyeho rent y'inzu, ukongeraho ivatiri, ukongeraho na ntuza na essence ya buri munsi, ukareba na cost of life y'icyo gihugu, wari umushahara mwiza. Nari mbayeho neza cyane. Ikiganiro navuze ko ari icy'amatsiko cy'ubuzima bwawe kumenya wawukoresheje iki mushahara wa mbere ufata mu biganza byawe? Nohereje amafaranga imuhira makeya ngo bagura amashashi nk'atatu cyangwa 4. Nicyo kintu cya mbere nakoze kuko aricyo nari mfite mu mutwe. Hanyuma n'utundi duke iruhande two kubafasha, hanyuma andi ndayasigarana. Mu by'ukuri nta bezwe nari mfite kuko ibiryo ntabwo warya amafaranga angana atyo mu biryo. Sinanywaga inzoga, sinigeze nywa inzoga mu buzima bwanjye dayeri. Nuko byagenze. Amafaranga ya mbere naciyemo kabiri, igice nyohereza iwacu, andi ndayasigarana. Noneho hashize amezi 2 nkora muri transport, uwo minisitiri arankunda cyane, atukora neza, angira directeur de cabinet, avanaho uwari uriho. Amvanaho abari ba directeur de cabinet. Turakora nk'undi mwaka. Noneho hari kontra yari ikomeye iri hagati ya Zairian Maritime Company ni sosiyete y'Abadake. Ababirigi bashaka gukora ubushuma ngo bayibake rwihishwa, bahaye amafaranga abantu bo muri presidence. Banyura hejuru ya minisitiri bajya muri presidence batanga amafaranga. Abo bahamagara ababirigi basinyana indi kontra nayo ya yindi kandi iriho. Njye na minisitiri turabyanga. Minisitiri ambaje, ndavuga nti ibintu nibibaho tugomba kubyanga kuko bizakenesha igihugu. Abadake nibajya mu rukiko bazadukubita hasi kandi tuzabona ayo tubishyura. Muri presidence rero bari bakomeye kurenza muri za ministeri. Abadake baraza baravuga ati ibyo mwakoze mwabikoze kubera iki? Tubakorera neza ibintu byose ku kimwe dukorwa n'isoni, tuti natwe ntitubyumva tugerageje dusanga ari umuntu witwa Kengo wari ubiri inyuma. Kengo wumva noneho muri presidence babonye minisitiri yanditse ibaruwa wavuze ko iyo decision yaba ari mbi, bamukuraho. Evidama bamukuyeho. Nari no muri mission sinari aho ngaho, ngarutse nsanga yaragiye. Uwamusimbuye ngarutse aravuga ati vaho nawe ntabwo ushobora kuguma aha kuko politike yanyu itemewe. Hanyuma ndahava.
iyo sosiyete dayiri twarwanagaho kugira ngo itagira icyaba irarohama rwose, irarohama irakena kubera za penalties yarishe kubera icyo kintu. Meba abandi bari biririye amafaranga yabo, ababiligi bafata iyo ngiyo barayica bazana yabo. Nuko ubwo nibwo navuye muri transport. Mvuye muri transport, umuzungu wo kuri Goma witwa SLN wo muri TMK, sinzi niba waramenye iyo sosiyete. yakoranye iyo sosiyete, yari sosiyete ya transport yatwaraga peteroli yivana Mombasa yizana kuri Goma, ikavana amakawa n'ibyayi kuri Goma ibijyana kuri port ya Mombasa. Uwo mugabo arambwira ati ngwino ukora iwanjye hano, ati ibyawe ndabizi narabyumvise, ati ukore muri sosiyete yanjye, atarika hanini uzajya umpagararira Kinshasa. Temukanyijyamo ndabakorera, nkajya nzi iyo ngiyo nahoraga muri iyo mihanda za Butembo, za Beni, za Rubero, za Kasese, Kampala, Tusa, Dar es Salaam, Mombasa. Hashira nk'umwaka, hashize umwaka, bagira batya noneho ikintu cyitwaga Agence Maritime Internationale du Zaire, AMIZA, yari sosiyete nini ifite abakozi 2,000 na agence 20 mu gihugu, na agence y'u Burundi niyo muri Angola, ni Kongo yabitegekaga. Bashakaga general manager. Noneho babajije abantu benshi baravuga ati no, hari umuntu witwa Rwasamanzi arabizi ibyo bintu, yagize bateje. Ngiye kumva numva conseil d'administration ngo nigiye atoranyije guha ako kazi. Noneho mu mwaka muri 80 bangira CEO y'iyo kompanyi. Ndayitegeka ariko ubwo ndahangana na bababiligi twapfuye bya bindi kera wumvise nakubwiye, kuko bari ba partners bacu. Hanyuma ababiligi baragenda bajya mu bakongomani bati uriya muntu aratuderanja, atubuza gukora neza, dore amafaranga tusa. Bamwe babagurira amazu, abandi bati iriya sosiyete bariye twe muyiha abari twe tuyiyobora. Nanone nka kwa kundi erega bamvanyeho, turanaburana ndabatsinda, ariko ndamvaho. Ariko hakaba harimo n'ikintu cya politiki, batangiye kuvuga ngo umunyarwanda ntashobora kuyobora sosiyete ingana itya y'abakongomani, ngo ibintu nk'ibyo. Bamvanaho, ndategereza, nshaka akazi hirya no hino, kandi nari mfite inshuti n'amaboko. Birananirana pe. Nza guhura n'umuntu witwa Katende wakoraga muri Conseil National de Sécurité yo kwa Mubutu. Katende aratubwira ati mbabwire, twabonye instruction ko abantu bitwa Abatutsi tutagomba kongera kubaha akazi, ko ari abantu babi. Naho ibyo byaturutse i Rwanda kwa Habyarimana, batangiye gufatanya n'abandandi n'abahunde n'abandi kubera kuri ibyo. Ngura business yanjye, nari nziranye n'abantu benshi, tangira kugurisha amakamyo ya Iveco. Bintunga neza cyane d'ailleurs, kurenza imishahara nafataga yose. Muri 94 exactement, ndareba nsanga abana kwiga ari ikibazo. Wajyanaga abana mu ishuri mu gitondo, byagera nka saa 5 ishuri rikaguhamagara kuri telefone bati abasodo bariho barapibi, habaye imidugararo hariya, nimuze mufata abana vuba vuba. Ukagenda wiruka wahamutse ugiye gufata abana utazi ko muri bugere mu rugo. Dusanga ubwo buzima bukabije kuba bugenda buba bubi. Ubwo twashatse uburyo bwo kuza muri Canada. Tuza muri Canada tuhagera mu kwezi kwa 8 muri 94 ndakeka. Yes, na kane tugwa mu mibereho mishya tutamenyereye.
residence nyibona vuba cyane kubera amashuri nize n'iki byose nkora na test mbona akazi muri leta economiste muri ministeri ya sante ya federal. Hanyuma hashize igihe gito ndareba nsanga ibyiza ari ukwikorera nkajya njya hanze. Noneho nibwo abantu bankonekitinze na World Bank na African Development Bank na UNDP kuba consultant analyst muri economy. Noneho ntangira kubona za misiyo zo kujya hanze, bakajyoreza muri Ivory Coast, nkajya muri Ghana, nkajya muri Chad, nkajya Burundi, nkajya Rwanda, hose ibyo bihugu mbitambagiramo as a consultant kugeza nanone niko kazi gikora. Noneho mu bihugu nabaye muri Congo nyine wacu, nabaye muri Canada, nabaye i Rwanda kuko nahakoze igihe kirekire nyine muri izo kontra zintuza nkorera Minecofin. Ubu ngubu ndi muri Congo Brazzaville, ahanini niho mba nicaye iyo ntari Kinshasa, kuko umudamu wanjye afite akora muri maritime transport. Hari ikompanyi y'ubwato bya petroliye by'amatankeri ayobora ibyo akoramo. Noneho niho twicaye ubu ngubu, ariko dufite abana muri Canada, tuhafite inzu, tuhafite muri ntuza muri vacances niho tujya iyo tubishatse, ubundi tukajya mu Rwanda. Naho Kinshasa aho tuhajya kenshi kuko mba njyanywe n'akazi, hari ibintu byinshi mba mbakorera. Urakoze cyane Dr. ku rugendo rw'ubuzima utunyuriyemo. Turumva waranyuze mu bintu byinshi bitandukanye, ngira ngo n'ikiganiro cyacu kiragenda gisatira ku musozo, ariko hari ibibazo bike by'amatsiko turi bwifuza kubabaza kugira ngo bimwe twabitumye n'abakunzi b'ikinyamakuru cyacu. Dr. ni byinshi wanyuzemo, ni byinshi wadusobanuriye, niki wavuga cyakubabaje kiruta ibindi mu byo wanyuzemo kitajya kibura kugaruka mu mitwe yanyu? Sinashidikanya ikintu cyambabaje cyanyishe ndashobora kwibagirwa nubwo bitambuza kubaho, nukubona muri 97 twarabonye uburyo mu ntoki zacu byo kugarura umututsi mu mwanya we yari afite muri Congo, bikamusubiza uburenganzira bwe, bikamusubiza ibye yatakaje, bikamusubiza icyubahiro cye. Kuba twaragize ubwo bushobozi kandi tukanabipfira, hanyuma tukabirekura dutya kubera impamvu zirushije gusobanurira ahangaha, arizo dushobora no kuzagarukaho mu biganiro bindi yadukoreye. Icyo kintu nicyo cyambabaje kurenza byose, kuko nta yindi opportunity izongera kubaho nk'icyo. Ni iki noneho kigushimisha? Ni impande ebyiri ziropoza, ariko ku muntu byose bibaho. Ikinshimisha sinakubeshya, ni nk'umuntu wishimira kubona ateye ishaza cyangwa igishyimbo mu murima, akabona gitangiye kuva mu butaka gikura. No gushinga iyi soko, iyi soko tuyishinze twenyine, ntawe uturi inyuma, ntawe utubwira udusifura mu mutwe ngo nimukore ibi nimuvuge ibi. Ni ibintu byaduturutsemo kubera ibyo twanyuzemo byose. Ni igikorwa cyacu, kiracyari gito cyane, ariko ndakubwira kizatugeza kure. Urakoze Dr. Nabyo tuzagera umwanya wo kugira ngo kibe ikiganiro kirambuye isobanura isoko icyo ari cyo. Mu mateka yawe waduhaye twumvise
yose yibanze ku bijyanye n'ibyo wize. Mu byo wize nta mateka arimo, ariko mu minsi ibyo tukurikiranye tubona uno mwarimu cyangwa se umuntu utanga ibiganiro by'amateka, by'umwihariko amateka y'abatutsi b'abanyekongo. Ibyo wabikuye he ko bidahuye n'ibyo wize? Imbaraga zo kugira ngo ufate iya mbere ugende wigisha ku bijyanye n'amateka wazikuye? Mu by'ukuri nabonye akarengane k'abatutsi, mbona n'urubyiruko rw'abatutsi ahanini rwarakuriye mu bwoba no mu guhisha icyo ari cyo, usanga ari ibintu bidakwiriye. Ndavuga nti ntibishoboka, tugomba guhaguruka tukabyutsa umutwe. Kugira ngo tubyutse umutwe tugomba kuvuga ukuri. Abaturwanya baturwanye byanze bikunze, ariko ukuri kugomba kumenyekana, kandi abacu bakamenya ko dufite uburenganzira nk'abandi. Nicyo cyabinteye mu by'ukuri, nta kindi. Urakoze Dr. Abashaka kumenya Dr. Rwasamanzi avuga indimi zingahe? Mvuga Ikinyarwanda, mvuga Igiswahili, mvuga Igifaransa, mvuga Iringara ariko bitari neza nk'Igiswahili, nkavuga n'Icyongereza. Mwatubwiye ko mwubatse, niba atari ibanga mufite umuryango wanyu ungana ute? Mufite abana bangahe? Murabana cyangwa se? Mfite abakobwa 3 n'abahungu 3. Umukobwa umwe yashingiwe mu bazungu muri Ontario, ahantu hitwa Hamilton, hafi ya Niagara Falls, aho hafi y'umupaka wanyu. Hakaba undi uba mu Bufaransa washingiwe mu banyamahanga, ni habo. Hakaba undi uzashyingirwa i Kigali mu kwezi kwa 8 ubu ngubu. Akaba abahungu, hari umwe ukora, undi ukiri mu ishuri, no 2 barakora, n'undi mutoya wabo bucura ukiri mu ishuri muri Canada. Turagenda tujya ku musozo. Nkaba mfite n'abuzukuru rero babiri. Murakoze cyane nyakubahwa Dr. Kuribi. Tujya ku musozo, ni ibibazo n'ubundi by'amatsiko dukeneye kumenya. Bibaye ngombwa ko uhabwa ubushobozi cyangwa se ugirirwa icyizere cyo kuyobora igihugu cya Kongo, ni ibihe bintu by'ingenzi bikeya wumva ushobora guhita ukora ugihabwa ubuyobozi? Ikintu cya mbere, nta kintu ushobora gukora muri Kongo ngo gishoboke udafite polisi, udafite na arme bihagaze neza. Icyo ni cyo kintu cya mbere. Kugira ngo amategeko yubahwe agomba kugira abantu batuma yubahwa. Icyo ni cyo kintu cya mbere. Icya kabiri ni ugushyiraho amategeko yo kurwanya ikintu cyitwa tribalisme na disikuru ya hene. Icyo ni cyo cya kabiri. Icya gatatu ni ukubaka igihugu kuri izo nkingi zombi. Evidama corruption sinayibagirwa kuko ariyo yeyo ndwara iteye ubwoba, ariko ikintu cya mbere bavuze ngo natangirira kuri arme na polisi. Nicyo kintu cya mbere natangirira, kuko ibikorwa nyuma byose byajya mu bikorwa ari uko izo koro uko ari ebyiri zikora neza. Ni iyihe nama wagira urubyiruko muri iki gihe rufite inyota yo kumenya amateka? Urubyiruko rw'abacu icyo narubwira, ko mu bo twavuganye nabonye ikintu, amateka yacu ntibayazi. Icyo rero ni faiblesse iteye ubwoba mu kubaka umuntu. Aho muri Amerika aho muba,
nakubaza nti iso ninduka mumbwira sokuru ninduka mwaza sogokuruza ninduka mbere ariko umwirabura waho ngaho wamubaza se akabije yamenya sekuru ariko ntiyamenya sekuruza kuko yakuriye mu bucakara bamuhanagura mu mutwe amateka ye ntayazi aza amateka ye y'ububabaro y'akababaro aza amateka y'akarengane aza amateka mabi kugira ngo rero wubake umuntu agomba kugira conscience y'icyari cyo nahava nahajya ikintu inama rero nagira urubyiruko icyo kintu cy'amateka kirakomeye cyane ndiho ndandika igitabo sinzi igihe nzakirangiriza ititire n'igifaransa nayitekereza ariko ndatekereza nakita ngo afin que la mémoire des miens ne soit point effacée urumva niko nabivuga bagomba mu kinyarwanda bishatse kuvuga ngo kugira ngo amateka y'abacu atazatakara sinabyita kwibagirana atazatakara cyangwa atazasibangana yes atazasibangana umva niyo nama nagira urubyiruko kumenya amateka yacu kuko abenshi nk'uko abanzi babivugaga bibwira ko kuko baje nyuma y'abandi bose ko nta droit bafite kuko baje nyuma y'abandi ko baje mu gihugu kitari icyabo ko bagomba guhakwa mu by'abandi kandi ari iwabo kandi ari mu byabo aribo nabo bari babifite icyo kintu kigomba kugaruka mu mitwe y'abantu iyo conscience ikabyuka naho ku bandi bantu abandi bakongomani bose ikintu nababwira nti mufite igihugu gikize kurenza ibindi byose nimudahaguruka ngo mwikorere mugahora mushaka gushyira amakosa ku bandi mugahora mushaka kugira ngo abandi abe ari bo baza kubakira igihugu hanyuma murye ibyo ntimwibagirwe ko iki gihugu ari icyanyu kuko abandi ari bo bazagitwara kandi ni koko abashinwa bazatwara hano abahindi bazaza bahatware ukuntu bahajagata ubu ngubu ntiwabyemera bazahatwara abangaba basinziriye nicyo navuga Dr. nkurikije ibyo umbwiye bitumye nibaza ikindi kibazo iyo ugize weho ibiguca intege ni iki kigusubizamo imbaraga ubyitwaramo ute hagize ikiguca intege yagize ikinshi intege wenda nuko mfite imyaka mfite ubu ngubu ariko ubundi ndavuga nti ntawe mfite icyo nsaba ntawe mpakwaho ibyo nkora ndabikorera conviction yanjye ibyo birampagije kugira ngo bimbere nka karibira muri moteri y'imodoka hari umukino runaka wumva ufata umwanya wo gukurikirana no kureba kumva wishimye nkunda siporo cyane n'ubu ndacyayikora buri teka mu gitondo nirukankaga ibirometero 9 cyangwa 8 kwirukanka si ukugenda kwirukanka n'imyaka mfite donc nkunda siporo cyane kuva kera naho ubundi mu buzima bwanjye umupira sinigeze nkukunda cyane siporo nakoze nakiniye tennis kenshi ariko siporo nakoze ni siporo idasanzwe bayita fencing mu cyongereza sinzi niba bizi siporo urayizi fencing ndayizi iyo narayikoze cyane ku buryo universite yanyohereje no muri za jeux olympique z'ama universite zitwa universiade njya guhagararira yo nyine Congo mu Butaliyani icyo gihe kera narayikoze cyane rwose nari nyizi n'ubu ndacyayizi nuko gusa imbaraga zitakirizo nuwuhe murage
Dr Gaston yifuza gusiga ku isi? ni ukumenyesha urubyiruko rwacu amateka yarwo. Icyo nakongera gusa nuko kuvuga nuko iyi myaka maze nabaye mu bihe byinshi, nabonye isi igenda ihinduka, nabonye uko abakoloni bategeka, nabonye uko ingoma za mbere z'abakongomani zitegeka, mbona abatutsi basenyerwa birukanwa, mbona bagaruka batsinda, dore n'ibi turimo. Nabonye ibintu byinshi mu buzima bwanjye, nicyo navuga, kandi byagira akamaro rero mu biganiro nk'ibi. Ndagushima kuba nabo mwafatanyije kuba mwarashinze iyi ntuzi, iyi media yanyu Isheja TV1, ni byiza cyane. Dr ndagushimiye ku mwanya wawe waduhaye kugira ngo tuganire. Urakoze Gatabazi we, nanjye ndagushimiye kuba wampaye iyi opportunity yo kugira ngo tuganire ibi ngibi.